kubwa ijambo ryawe twumviye ahangaha kuri uyu musozi wa mashyuza ubuntu bwawe mukunze mwiza nibugaragare kuri abo bantu bawe nibugaragare kuri abo bantu bawe nibugaragara kuri abo bantu bawe ntabwo bazakorwa n'isoni mwami nuko mingingiye umwuka wera azabare bregere shinizi drere revoisire zidede pai raisisi sister auto toto pai raisisi opa izizi ofu ya shetete dorovaya isisika mando mando ya shete teto peron tutrere bregre o chaine on tutakia on tutre bere shai hindura abantu bawe mana nyaboneka nyagasani ibiri kugurukana abantu bawe nyaboneka nyagasani mana yacu oh haleluya mana bikabajyana mu bibi ibyo byose bikurwoyo cyane Nongeye kubashimira amahoro y'Imana bane namwe ni Shimwe Robert ubasuhuza kandi rwose amahoro y'Imana akomeze kubana namwe tubonera muri Yesu Kristo agakiza kose gatunganye rwose tukabona muri Kristo Yesu iyi ni Kabodi TV ndabashimira abakunzi ba Kabodi TV tukaba twageze aho bita ku mashyuza ya yo mu Bugarama mu butayu bwaho tukaba twabonye mwene data akabagiye kudusangiza ikimana akize ku mutima we turushaho kumenya byinshi turushaho gusobanukirwa imbaraga z'Imana uko zikora nubuntu bw'Imana tuyiboneramo bwose muri Kristo Yesu amahoro y'Imana yakomeze kubana natwe kandi rwose buri muntu wese bihe byose arimo akomeze kwiringira Imana Imana n'ahantu hamwe itakura umuntu rebo kwifuza ubuzima bwe burana washobora kuba yarahoze mu buzima meze nk'ubwo urimo ariko uyu munsi Imana yaramutzahuye ndakwingira rero kugira ngo ukomeze kwiringira Imana kandi ukomeze kuyikomezaho cyane ahantu hose washakira ubutabazi ntago bwaza bwuze nk'uko Imana yagutabara iringira Imana reka twakire mwene data hangaha ikaze kuri Kabodi TV Murakoze cyane. Mbanje kubashimira cyane. Uburyo mwitanze mukaza kutuganiririza cyangwa se mukaza ko dushakaho amakuru yo gukorera umwami wacu Yesu. Amazina yanjye rero nitwa Muhayimana. Mugisha Concorde niyo mazina yanjye Yesu aduhana umugisha hamwe murakoze cyane Imana ibaho umugisha reka dutangire dusengera kugira ngo iki kiganiro cyangwa ibyo tugiye kuganira biborwe n'umwuka wera kandi bizagira abantu benshi bifasha batume barushaho kumenya Imana cyane kurushaho Imana data twese turagushimiye cyane turaguhimbaje aho turahangaha kuri aya mashyuza turagushimiye cyane uburyo wabanye natwe muri iyi minsi yari irimo ibikomeye iminsi yari irimo covid turagushimiye cyane kubera ko waturinze kandi ukaturengera hari abantu benshi bapfuye bari bari hirya hino Hari abantu benshi bapfuye mu Burayi, hari abantu benshi bapfuye mu gihugu cyacu cy'u Rwanda kubwa COVID ariko twebwe mwami turagushimira kubera ko warinze abanyarwanda n'itorero ryayo mwami turagushimiye ushyirwe hejuru turagushimiye ku bantu nabo mwami wabashije gushoboza nabo bakabaje ahangaha kuri aya mashyuza bakaba dutunze iyi mikoro kugira ngo tubashe kuvuga ibyo umwami wacu Yesu ajya abasha gukora nabyo mwami turabigushimiye cyane tugushimiye rero uburyo warinze abanyarwanda ndetse n'abanyarwanda kazi nyaboneka nyagasani nabyo turabigushimiye cyane tukweretse rero n'iki kiganiro mwami tugiye gutambutsa imbere yawe ndetse n'imbere y'amaso y'abana b'abantu Nyaboneka nyagasani kizahindure benshi kugira ngo izina ryawe ryera rizarusheho guhabwa icyubahiro aha rero twaje mwami nabwo twaje kwagusabira umugisha kimwe nuko abandi bari impande n'impande barimo baragusaba umugisha hari abari kugusaba umugisha w'amafaranga hari abari kugusaba umugisha w'urubyaro hari abari kugusaba umugisha w'uburwayi ko bakira uburwayi nyaboneka nyagasani iyo yose ni imigisha natwe rero twaje ahantu mwami kugusaba umugisha urakoze kubwo kumva gusenga kwacu nanone n'ibihe bidashira amina Amen. Uwiteka Imana guha umugisha
turashaka kwifuzaga ko twiganira ukuntu ku buhamya bwawe inzira yo gukizwa kwawe n'ikintu kuko hanga twahure ni mu butayu bw'amashyuza hari naga abakristo bose ariko baza mu butayu hari impamvu uvuga ati ndaza guhiherana n'Imana ahangaha kuko nzi yuko wenda niho Imana iri bunyumve cyangwa niho hantu ndi ube ndi ku buryo numva ntekanye ibindi byo ku ruhande nabisize kugira ngo nze kwiherana n'Imana mu nzira y'agakiza kawe cyangwa se ni igiki kiba cyatumye koko uhitamo kuvuga ngo reka nze mu butayu kugira ngo n'undi muntu wese utazi imbaraga zibera mu butayu abashe kuzimenya cyangwa se uburyo Imana ikora urakoze cyane murakoze cyane mwabashe kuza kudutonga iyi mikoro ari wenda se tubasha kuganira ku by'umwami wacu Yesu akora by'umwami wacu Yesu rero akora ni ibitangaza Yesu ajya avana umuntu kure kandi Yesu nta nahantu atashyitsa umuntu Yesu atugire neza nanjye rero nifujije kubahereza ubuhamya cyane cyane bwaho Yesu ajya kura abantu ariko ntaratanga ubuhamya ijambo ry'Imana muri Zaburi ya mbere riravuga ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha amategeko y'Uwiteka niyo yishimira nanjye rero ndimo ndashimira Imana ko Uwiteka hari ibyaha yagiye ankuramo yagiye ankura rero mu byaha bisa nkaho bitandukanye ibyo byaha rero bitandukanye hari n'abandi babirimo icyo ngicyo rero mbere y'ibindi byose nicyo nabanza gushishikariza abantu cyangwa se abari kunyumva kugira ngo babe babasha kuva mu byaha kubera ko ijambo ry'Imana n'ubundi ryatubwiye muri Zaburi ya mbere ko tudakwiriye gukurikiza imigambi y'ababi Imana yacu rero tugire neza itwambike imbaraga z'umwuka wera nanjye rero hari ahantu Uwiteka yankuye ariko kwari ukugira ngo mumenye nyine kwari ukugira ngo mumenye kimwe n'uko nawe hari aho Uwiteka yagukura cyangwa se yagukuye kugira ngo umumenye Yesu atugire neza Yesu ratwambike imbaraga z'umwuka wera ibyaha Uwiteka ajya kuramo abantu ni byinshi cyane kugira ngo babe babasha kumumenya Yesu adufashe nanjye rero Uwiteka yankuye mu byaha byinshi urakoze cyane ni ukuri twese nubwo umuntu yabayibwira ngo nta byaha akora ariko umuntu wese uvutse aba ari umunyabyaha imbere y'Imana igihe cyose agejeje igihe cyo guhitamo uwo yegurira ubugingo bwe ntabwo mwegurire aba ari umunyabyaha kuko turi mu isi nibyo ariko umwuka twawuhawe n'Imana uwo mwuka uzasubira ku Mana umubiri wavuye mu butaka uzasubira mu butaka ariko ubugingo bwo buzajya kuwo twabuhaye niba twarabuhaye Kristo buzajya kuri Kristo niba ubugingo twarabuhaye Satani uzabugira niba uzabufata ndagira ngo tubwire aho Imana yagukuye koko kugira ngo n'undi muntu wese amenye yuko n'ahantu Imana itakura umurongo imuha agakiza Imana yacu ishimwe cyane hari ubuhamya negeze ntanga mu gihe cyashize ari wenda se nabwo buri ku nkorana na mbaga ariko navugaga ko Uwiteka nta atakura umuntu ndetse nta naho atamushyitsa Yesu rero nk'uko nawe babwiye yankuye mu bintu bikomeye ariko kwari ukugira ngo mumenye Yesu ntabwo nari muzi hari aho Satani yari yaramboheye ariko ndashimira umwami wacu Yesu ko yambohoye amina ndashimira umwami Yesu ko yambohoye umwami Yesu rero
yankuye mu byaha bitandukanye nkuko nabibabwiye, yankuye mu byaha byo kunywa inzoga ndetse no mu bindi nkinywa inzoga. Rero ntabwo Yesu nari imuzi mu buryo bukwiriye, nta nubwo nabashaga kumuhamiririza abandi mu buryo bukwiriye. Ariko aho Yesu amvaniye mu bubata bw'ibitandukanye, nanjye ubu mbasha kumuhamya mu buryo bukwiriye, kubera ko Yesu ntakore atakura umuntu, nta n'ahatamwerekeza. Yesu atugire neza cyane. Niba bitabagoye kugira ngo hagaragare imbaraga z'Imana, kuko aho Imana yagiye bakura kugira ngo ibashe kubaha agakiza, hari n'undi muntu ushobora kuba kubinyuramo uyu munsi, wenda yarasenze bikanga agakomeza akabinyuramo, agakomeza akabijyamo, akabura imbaraga zabyo, ni gute mwebwe mwabashije kubona izo mbaraga zo kuva muri ibyo byaha kugira ku buryo mutongera kubisubiramo, cyangwa uyu munsi mwongeye mubisubiramo? Imana iduha umugisha. Nababwiye ngo hari ibyaha umuntu akora ntibibe byatuma abona Yesu, cyangwa se ntibibe byatuma abona imbaraga za Yesu. Ariko Yesu iteka burya aduhugura kuva mu byaha kugira ngo tuzabashe kumubona, tuzabashe kubona n'ubugingo. Hari ubugingo rero Yesu yasezeranije abakunda. Rero nta bandi, niba abandi bavuye mu byaha, Yesu atugire neza. Abo ngabo umwami Yesu rero arabakunda. Nanjye rero nkuko nabibabwiye, nabwiye ngo hari ibyaha nanjye byari byarambase, Yesu yamvanyemo. Ubu ngubu navuga ngo umwami wacu Yesu arankunda, kubera ko navuye muri ibyo byaha. Imana yacu itugire neza cyane. Ubundi Yesu ashaka Yesu ashaka abanyabyaha. Muri uko gushaka abanyabyaha, kandi Yesu ashaka abanyabyaha kugira ngo azabahereze ubugingo. Yesu atugire neza. Umuntu wese uri ku isi cyangwa se uri mu gihugu cy'u Rwanda wihanye, akihana ibyaha bisa nk'aho bitandukanye, akihana inzoga, akihana ubusambanyi, akihana kubeshya, uwo Yesu azamuhereza icyo bita ubugingo. Yesu aduhane umugisha hamwe. Yesu rero atugire neza. Nanjye ndimwo ndashimira Imana ko Yesu yagiye ankura mu byaha bitandukanye, nanjye nkaba ndi umugabo wo kumuhamya. Yesu adufashe, atwambike imbaraga z'Umwuka Wera. Amina. Amina. Yesu rero adufashe. Yesu akimara kumvana mu byaha, nanjye nagiye mbona imbaraga ziwe. Kubera ko aho negeze mbivuga mu buhamya n'ubundi, nari mfite akazi. Muri uko kuba rero nari mfite akazi, Yesu nabwo ntabwo namwumvaga mu mutima wanjye, ntabwo ndetse namushishikarizaga n'abandi. Nk'uko nabivuze mu buhamya bwanjye nabwo ubushize, nabwiye abantu ko hari ibyo ushobora kwishingikirizaho bikaba nk'ikigirwamana mu mutima wawe, ariko Yesu agushaka. Nanjye nari narishingikirije ku kazi, ndetse akenshi na kenshi abantu b'Imana ntabwo nabaherezaga icyo bita agaciro. Ariko Yesu aza kunsura igihe kimwe akoresheje abanyamasengesho, baraza baransengera. Bamaze kunsengera, ariko Imana irambwira ngo mwana wanjye uyu munsi ndakubyaye, ubaye uw'agakiza kandi uzankorera. Ibyo wishingikirijeho, ibyo byari byarabaye nk'ikigirwamana. Ako kazi wari wishingikirijeho kari karatumye utamenya, kari karakujyanye mu bubata bwa Satani,
ugiye kuba imbata yanjye. Yesu atugire neza. Ubu rero ndimo ndashimira Imana ko ndi imbata ya Kristo, kubera bya byaha Uwiteka ageze gute yamvanyemo. Yesu atugire neza. Ndashimira Imana yuko rero Yesu yampaye kumumenya. Sinari muzi ariko Yesu yampaye kumumenya. Aho mumenye rero, aho mumenyeye Yesu, nagiye mbona ibitangaza bye, nagiye mbona akora ibitangaza, ndetse birushaho gutuma mwiringira Yesu aduhane umugisha hamwe. Amina. Yesu radufashe, atwambike imbaraga z'umwuka wera. Yesu yakoze ibitangaza mu ruhande rwanjye, aho mariye kumuhindukirira. Yakoze ibitangaza hahandi nanjye ntari nzi ko bishobora gushoboka. Yesu atugire neza. Hari uburyo burya umuntu Yesu aba amushaka, ariko ashaka kuzamukoresha imirimo n'ibitangaza, cyangwa se ashaka kuzamwereka imbaraga ziwe. Yesu rero nawe yanyeretse imbaraga ziwe, aho mariye gukizwa. Imana yacu iduhane umugisha hamwe. Yesu rero ibitangaza yankoreye, icya mbere yampaye kumumenya. Icyo ni cyo gitangaza Yesu yankoreye. Nshobora kuba nakwirata, nshobora kuba namushimira cyane. Yesu atugire neza cyane. Yesu amaze kongera kumpa kumumenya, Yesu yampaye urugo. Yampaye urugo hahandi negeze mbitanga n'ubundi mu buhamya, hahandi nabonaga bitashoboka, hahandi hari uburyo nyine umuntu, hari uburyo abanzi b'umuntu, ariko umwanzi w'umuntu burya ni Satani, kandi Satani niwe uba wumva ko ntacyo twashyikaho. Negeze mvuga ngo nanjye Yesu yampaye urugo mfite imyaka 40, isa nkaho irengaho. Icyo nacyo ni igitangaza Yesu yagize gute yakoze. Yesu atugire neza cyane. Amina. Icyo ni igitangaza Yesu yakoze. Yesu adufashe cyane. Yesu rero hahandi umwanzi yajyaga avuga ngo nzapfa gutyo, ntago napfuye gutyo. Urumva iyo yari imigambi y'abadayimoni. Ntago napfuye gutyo. Ahubwo Yesu nyine yakoze igitangaza nk'uko nayibabwiye. Yakoze igitangaza, nababwiye nyine ngo yampaye umugore. Yesu atugire neza, mfite ya myaka nyine 40 irengaho. Noneho aza kumpindura n'izina nk'uko yari hinduye Yakobo, akamubwira ngo ntabwo ukiri Yakobo muriganya, ahubwo uri Isirayeli. Yesu atugire neza. Amina. Nanjye Yesu yampinduye izina, yampaye umufasha, yampaye abana. Nanjye ubundi se w'abana. Yesu atugire neza cyane. Yampaye abana. Yesu adufasha twambika imbaraga z'umwuka wera. Icyo rero ni igitangaza Yesu nawe yakoze. Imana yacu iduhana umugisha hamwe, bishobora gutuma nanjye mvuga ngo Yesu agira neza. Kubera ko hari abantu badafite urubyaro, cyangwa se hari abantu, hari wenda se Satani yagiye asa nkaho yizirika mu byabo, cyangwa se abadayimoni basushe nkaho bagenda bizirika mu byabo, cyangwa se abarozi basushe nkaho bagenda baroga ibyabo. Ariko kuri aya masaha nababwira ngo nkimara kwihana, nanjye Imana yajyaga impereza amasezerano, ikambwira ngo izampa urugo, izampereza n'abana, nkaba mbona, nkaba naravugaga ngo ntibyashoboka, ariko ku isaha yabyo byaje gushoboka. Imana yacu ishimwe cyane. Ndashimira Imana yuko rero yampaye abana, ikampereza n'umufasha. Yewe muntu uri gutega amatwi iki kiganiro, namubwira ngo
Imana irashoboye. Kandi Imana ishoboye byose, Yesu atugire neza cyane. Imana igitanga urubyaro. Imaze gukuraho imbaraga z'abadayimoni. Abantu umuntu agashima ko yamugiriye neza. Nanjye mwumvishe ko nashimye ko Imana yangiriye neza, nkaba mfite urubyaro, nkaba mfite n'umufasha ahandi najyaga mbona bitagira gute bitashoboka. Yesu atugire neza. Ndashimira Imana yuko rero Imana yagiye indwanira intambara zisa nkaho zitandukanye. Zitandukanye. Kurya iyo umuntu ari mu gakiza, Imana imurwanira intambara, Imana imukuraho ibitero by'abadayimoni kubera agakiza umuntu aba arimwo. Nanjye rero Imana yagiye indwanirira intambara kubera agakiza ndimwo. Yesu atugire neza, atwambike imbaraga z'umwuka wera. Nanjye rero Imana ijye indwanirira. Amina. Imana ijye indwanirira kubw'umurimo wayo nyikorera. Imana ijye indwanirira hahandi mba mbona bidashoboka, Imana irandwanirira. Imana rero ndayishimiye kubera ko yagiye indwanirira ku bintu bisa nkaho bitandukanye. Nawe rero uri kumva iki kiganiro, nawe ndakubwira ngo Imana nawe igomba kukurwanirira. Ushobora kuba ufite intambara zisa nkaho zitandukanye, ushobora kuba ufite ibigeragezo bisa nkaho bitandukanye, ariko Imana ijya irwanira umuntu. Yabwiye Yakobo ngo nzakujya imbere ahataringaniye ntaringanize. Yesu atugire neza. Hari wenda se hari ibyo uri kubona bidashobora kuba biringaniye kuri wowe, ariko ndakubwira ngo Imana izabiringaniza. Yesu atugire neza. Urakoze cyane rwose, ndumva ari ubuhamya bukomeye kuko umuntu wese aba yifuza gushaka, abantu benshi baba bifuza gushaka uretse iki gihe cyageze kiriho, aho abantu basigaye batinya ingo. Ariko umuntu wese w'umukristo, umuntu wese uzi imbaraga ziba mu rushaka, wayumva yifuza gushaka, kuko niho hantu niho umurimo w'Imana utangira mu rugo. Kandi n'umuntu udafite umwana cyangwa udafite umukobwa uhari utarabona umugabo, cyangwa umugabo uhari utarabona umukobwa, aba yibaza ngo nzabona umugore umeze ute, nzabona umugabo umeze gute, ko nifuza umugabo mwiza cyangwa umugore mwiza. Ariko ibyo byose ni Imana itanga, umuntu wagomba kubisengera. None wowe ni iki cyatumye umara iyo myaka 40 utarashaka? Ni ubushobozi cyangwa nuko nawe watinyaga wenda ibyo by'urugo rubi cyangwa iki? Murakoze cyane, mbaje ikibazo cyiza cyane, kandi Imana iguhereze umugisha. Nababwiye ngo turi mu isi irimo Satani. Igihe cyose nifuzaga urugo, ariko kubw'ibyo abadayimoni bari barakoze, nigeze mbivuga mu buhamya, kubw'ibyo abadayimoni bari barakoze, ntabwo numvaga ntekereza urugo. Urugo navuga ngo narabitekereza, ariko simbone umwanya wo kubishyira mu bikorwa, cyangwa se simbishyire mu bikorwa. Ariko naje gusenga, cyangwa se Imana yigeze aho mariye kwihana, Imana yahishuye ko yari imigambi y'abadayimoni, ariko imigambi y'abadayimoni Imana iza kuyikuraho impereza urugo. Wowe rero musore, nawe mukobwa uri kumva hari wenda se iki kiganiro, nakubwira ngo imigambi y'abadayimoni iriho. Imigambi mibi y'abadayimoni iriho, kandi imigambi y'abadayimoni burya niyo ijya yifuza ko tutashyika ku mugisha w'Imana. Ariko ku isaha y'Imana umugisha urawubona. Abakobwa rero n'abasore, ikintu nshaka kubabwira ni kubabwira ngo imigambi ya Satani irahari. Ariko icyo mbasaba cyane ni ugukomeza gusenga, kubera ko nta cyiza umuntu yabona
kidaturutse mu biganza by'Imana. Nta n'ikibi umuntu atabona kidaturutse mu biganza by'iki by'Imana. Ariko ibibi akenshi bizanwa nande, bizana na Satani. Burya ibibi bizanwa na Satani, burya umuntu wese aba yifuza kubaho neza, aba yifuza gukira, aba yifuza urugo rwiza. Ariko akenshi na kenshi ntago tubishyikaho kubw'imigambi ya Satani. Nanjye rero imigambi ya Satani yari ihari, ariko igihe kiza kugera Imana ibikuraho. Aribwo nababwiye ngo nanjye ndashimiye Imana ko yampaye umufasha ikampereza n'abana. Ku isaha y'Imana rero wabadayimoni Imana yabakuyeho, impereza umufasha, impereza n'abana. Yesu atugire neza cyane. Kandi ikindi, abasore n'abakobwa ndabifuriza gusenga cyane, kugira ngo Imana ibahishurire amabanga y'ingo cyangwa mu gihe nk'iki ngiki gikomeye cyane. Kubera ko hari umuntu nabwo uri kwirwanirira, yamara kwirwanirira, Imana ntimuhishurire neza uwo bazabana, noneho yakwirwanirira ugasanga rwa rugo rubaye rwa iki rw'agahimano. Yesu adutabare cyane. Ubwo rero abakobwa n'abasore bageze mu myaka yo gushaka, nubwo abadayimoni ari benshi, nubwo abadayimoni bashobora kuba inzitizi y'amasezerano yabo, ariko ndabifuriza kugira gute gusenga cyane, kugira ngo Imana ice inzira. Imana yacinzira mu gihugu cya Egiputa, Abisirayeli bavayo, yacinzira mu nyanja itukura, Abisirayeli babasha kugira gute gutambuka ndetse no kwambuka. Imana yacu duhane umugisha. Mu gihe rero ibikomeye biriho, imigambi y'abadayimoni iriho itifuza ko twagera ku kiko byiza, ariko ku isaha y'Imana bya bindi bikuraho, nawe ukabona bimwe Imana yakugeneye, ukabona urugo rw'amahoro Imana yakugeneye, ukabona imigisha, ukabona urubyaro. Imana yacu duhane umugisha hamwe. Urakoze cyane. None nafite ikindi kibazo. Nk'umuntu w'umukristo w'umunyamasengesho cyangwa umuvugabutumwa cyangwa umuhanuzi ufite urugo, uwo ni umurimo w'Imana, kubakora iyo muhamagaro umeze gutyo, ariko yabifatanya gute no kugira urugo rwiza nanone, kugira ngo ataza gusanga cyane yagiye mu murimo w'Imana, abana bakamubura n'umugore akamubura, akabaho mbega ameze nk'aho muri we imbere y'Imana, yumva ko ubuzima bwe bwose yabuhaye Imana, kandi hari umuryango wundi afite ku ruhande, cyangwa nanone kuba afite umuryango akawuhereza agaciro cyane kurenza uko ahereza Imana agaciro. Nyine hamwe ukaharutisha ahandi. Ubundi umukristo yagakwiye gukora iki kugira ngo yere imbuto mu buryo bwose, akiranukira Imana kandi ahereza n'ishusho nziza urugo, abo mu rugo rwe, kugira ngo batazajya bamubura bakavuga ngo bakagirira Imana abana nibo bagukunda, kuba wenda ngo nabuze data wenda simubona, cyangwa se nabuze mama simubona, kuko bagiye gusenga gusa, akumva nyine afite nk'ishyari aho hantu aba yagiye, umwana nyine akumva arababaye kubera aho hantu. Ni gute umubyeyi, niki kintu yakora agatunganira Imana ndetse no mu nibyo mu rugo bikaba bimeze neza, atari nka kwa kuntu umuntu ashobora kujya mu masengesho y'iminsi 40 akajya kure y'urugo atazi, atarasize ibyo kurya, ataragize iki, akamera nk'uwicishije urugo inzara. Nyine umukristo wundi yagakwiye kubaho gute kugira ngo imbere y'Imana bakiranuka ndetse n'abo bananira mu rugo abameranye neza. Murakoze cyane. Nakongera kuvanga Imana iguha umugisha cyane. Mbajije ikibazo cyiza. Mbajije ikibazo cyiza cyane. Burya ijambo ry'Imana avuga ngo tuzatungwa n'imirimo y'amaboko yacu, cyangwa se Imana izaha umugisha imirimo y'iki y'amaboko yacu. Yesu adufashe atwambike imbaraga z'Umwuka Wera. Nanjye maje kubona cyangwa se maje kugenda urugendo rurerure, hari umunyamasengesho usenga akaba azi ko ahari wenda se azatungwa n'Imana gusa, ariko Imana izahesha umugisha imirimo wagize gute
wakoze Yesu atugire neza gusenga no murimo eh ni kimwe no gutanga umugisha nacyo ni iki ni ikindi eh Imana izaha umugisha imirimo y'amaboko sikemeze yawe eh ikindi cyakabiri Imana izaguha umugisha kubera ko wayikoreye ko wayihindukiriye ukagira gute ukayikorera noneho rero iyi Imana yaguhaye urugo ntange tuvuge urugero Imana yampaye urugo ariko ndahinga ikindi cyakabiri ndorora kakazi nyine kajyanye n'igihe nari nkirimwo akazi nkora nak'Imana ikindi cyakabiri akazi nkora nako mu rugo wanje ndorora ndanahinga nubwo rero isambu atari nini cyangwa se byonoroye atari byinshi wa mugisha Imana ibasha kushyira muri bya bindi mfite tuvuga urugero se Imana iguhaye nk'ihene iguhaye nk'ihene ihene bizabyara iyindi hene muri cyagiye cya mituweli cyagiye cyo gutanga mituweli ya hene uzagira gute uzayigurisha eh uzayigurisha no mara kuyigurisha noneho ibyare mituweli ndetse inakore n'utundi tuntu ugomba kuba wagira gute wakenera Imana izaba yahaye imigisha y'amaboko uzaba waragize gute warakoze muri kazi ni kazi hari aho tujya twumva ngo Imana yahaye umuntu umugisha wakoresheje amafaranga 10,000 cyangwa se 15 cyangwa se umuntu wahingaga akantu gatoya cyangwa se umuntu wacuruje afite udufaranga dukeya gutyo gutyo natwe rero tuba turi gusenga dusaba imigisha muri bya bindi cyangwa se muri amasezerano Imana yadusezeranije Yesu aduhana umugisha hano urakoze cyane nayo ngiye kubaza kandi ka ikindi kintu ahangaha kuri mu butayu bw'amashyuza hari imbaraga ubundi mu butayu bwose hari impamvu abantu bajya mu butayu ahangaha no kubera iki nyine ariho muba mwahisemo buno butayu bufite aya mateka nihe mirimo Imana ikorera ahangaha ituma umuntu ashobora kuva ahantu kure akaba yatereka njye mu butayu bw'amashyuza nsenga Imana murakoze nihereyeho nababwiranga ngo natanze ubuhamya mbabwira ko najyaga nari umusinzi cyangwa se najyaga ninywera inzoga Yesu ntago nari imuzi ariko igihe kiza kugera Yesu amvana muri bya byaha nari ndimwo ampereza agakiza ampereje aho gakiza rero Imana ye Imana yampaye kuyoborwa naho kugakiza ako gakiza rero niko tugendana iminsi yose dushishikariza abatarakizwa kugira ngo nabo bagire gute bakizwe naha rero nubwo mwaje hano mukaba mubona hari ubutayu cyangwa se hari amazi y'ubutayu harimo abantu baza batagize gute badakijijwe akenshi na kenshi umuntu abwiriza ijambo ry'iki ry'Imana kugira ngo bave muri ya myuka mibi yobya bave muri bwa businzi bave muri bwa busambanyi bave muri rya tabi bave muri bya yobya bwenge bisa nkaho bigize gute bitandukanye kugira ngo abantu barusheho kugira gute kuyoborwa n'agakiza k'iki k'Imana nababwirero ngo hano ku mashyuza haba hari ingeri nyinshi z'abantu bakijijwe n'abatagize gute n'abadakijijwe ariko nihereyeho njyewe banaje nko kubwira abantu ijambo ry'iki ry'Imana kugira ngo bahindurwe naryo Imana yacu itugire neza ikindi nabonye ahangaha ku mashyuza ntago mpaza buri gihe nababwiye ngo nanjye mfite udukorwa kwanjye mbasha gukora akenshi na kenshi iyo ntaje hano cyangwa se niyo ntagiye ahandi banibereye muri bya bikorwa muri ya matungo
Imana yampaye ni ibyo mba ndimwo iyo naje hano rero akenshi na kenshi hari ikibazo mwambajije nkigarutseho gato inyuma mwavuze kubitangaza ahangaha rero ajya habera ibitangaza kenshi na kenshi hari umu hari abaturuka I Kigali kuko bumvishije ibitangaza bijya bibera hehe hano hari n'abashobora guturuka I Bujumbura nabwo baje kureba ibitangaza bijya bigera gute bibera hehe hano ahangaha rero impamvu abantu bahaza akenshi na kenshi nkuko mwabimbajije hano haza abantu kubera ko hari uwari waje afite nk'uburwayi akagira gute Imana ikaba yamukiza ikindi cya kabiri hari umuntu uba waje afite nk'umwambaro umwe Imana ikamuhera ikahamuhera umwambaro hari umuntu uba waje afite nk'ubukene Imana ikamumara bwa bukene bwiwe hari umuntu uba waje hari wenda se afite agahinda Imana ikagira gute ikakamumara akenshi rero na kenshi nibyo bintu bituma abantu bajya mu butayu kandi Yesu nawe burya haraho yasenze ubutayu haraho yasenze ubutayu ahasenga iminsi 40 n'amajoro 40 ingahe 40 sikwemeze se hari ibyo Yesu rero yari yarabonye cyangwa se yari yarereswe byatumaga ajya muri bwa butayu bwatumye cyambere cyo hari uguhura n'imbaraga z'umwanzi zikagira gute zikamugerageza ariko kubera ko Yesu yari yasenze amasengesho y'iminsi 40 n'amajoro 40 byatumye anesha imbaraga z'iki z'umwanzi Yesu atugire neza hari impamvu rero tujya mu butayu nuko hari imbaraga z'umwanzi Imana ikaduhera imbaraga zo kugira ikahaduhera imbaraga zo kunesha imbaraga z'umwanzi ndetse Imana ikabasha kuduhereza n'imbaraga tukabasha gukorerwa n'icyo tutabasha kwikorera Imana yacu itugire neza abantu rero kenshi na kenshi bavuga ngo abajya mu butayu ni abasazi oya ntago abantu bajya mu butayu ari abasazi ni kimwe nk'uko namwe mufite iyi mikoro mwahaje so kutuvugisha gusa kugira ngo tuvuge iby'imbaraga z'Imana ariko namwe hari ibyo mushobora kuba mwahakura Imana yacu itugire neza cyambere cyo mushobora kuhungukira imbaraga z'umwuka wera so gutuma n'ubundi mukomeza kugira urukundo rwo kwiyegereza abantu b'iki b'Imana kugira ngo batange ubuhamya batange ibyafasha abantu mu gihe nk'iki ngiki ubwo rero Yesu akomeza adufasha twambika imbaraga z'umwuka wera ndumva icyo ngicyo aricyo cyo gituma abantu bajya mu butayu Yesu adufasha urakoze cyane rero dusoza ariko dusengere wenda mu gusenga kwawe ushobora gusengera n'abantu batarakizwa ugasengera abantu bafite indwara n'abantu bafite wenda ingo zitameze neza usengera abarwayi usengera umuntu wese abatarabyara bifuza urubyaro umuntu wese wabaye kugira ngo uwiteka Imana amusange kandi amurokore n'abantu batarakizwa kugira ngo Imana ibahagakiza kandi ndagushimira cyane Imana iguhe umugisha cyane ku bw'umwanya wawe waduhaye tubanze dusome ijambo ry'Imana hari murakoze cyane ndagira ngo tubanze dufatikanye iri jambo ry'Imana kubanyumva bose ndetse n'abazumva iki kiganiro ni ijambo riri muri Luka ibice 4 murongo wa mbere kugeza kuri 15 ni ijambo rivuga ngo Yesu ageragezwa na Satani riravuga ngo Yesu yuzuzwa umwuka wera ava kuri Yorodani ajyanwa n'umwuka mu butayu amarayo iminsi 40 ageragezwa n'umwanzi muri iyo minsi ntiyagira icyo arya nuko ishize arasonza
umwanzi aramubwira ati niba uri umwana w'Imana bwira iribuye rihinduke umutsima. Yesu aramusubiza ati handitswe ngo umuntu ntatungwa n'umutsima gusa. Mwami umwanzi aramuzamura amwereka ubwami bwo bwose bwo mwese. Mukanya gato aramubwira ati nda guha ubu butware bwose n'ikuzo ryabwo kuko ari nje wabugabanye kandi nibu mbuga kandi mbugabira uwo nshatse wese. Nuko numfukamira ukandamya uri buriya bwose buraba ubwawe. Yesu aramusubiza ati handitswe ngo uramye Uwiteka Imana yawe abe ariyo ukorera yonyine. Yesu aduhane umugisha hamwe. Amina. Bene data mukurikiranye iki kiganiro ndagira ngo nongere mbabwire kuri iri jambo twumvishije rivuga uburyo umuntu ageragezwa. Burya turi mwese turageragezwa kandi na Yesu ari mwese nawe yarageragejwe ariko Yesu akomeza kuba mu mwuka wera w'Imana. Turi mwese rero jambo ravuga ngo umuntu abafashe igihe kirekire mu ntambara. Turi mwese turageragezwa kandi tugeragezwa na wa wundi n'ubundi wagerageje Yesu wasanze Yesu mu butayu ndetse abasha kumwereka ibisa nkaho bitandukanye amwereka ubutware bwo mwese amwereka ubwami bwo mwese ndetse agerageza no kumubwira ngo nundamya numfukamira ukandamya. Ibi byose ndagira gute ndabiguhereje Yesu adufashe. Itorero ry'Imana riri kurwanisha ikwiriye gusenga. Imana ikarehereza imbaraga z'umwuka wera. Abantu bakwiriye gusenga. Imana ikaduhereza imbaraga z'umwuka wera kubera ko kugeragezwa n'umwanzi kurahari. Utugerageza rero ni Satani. Wa wundi wagerageje umwami Yesu. Wa wundi wamugerageje. Ni uri kugerageza abakobwa iminsi. Ni uri kugerageza ingo z'iminsi. Urugo rwari ruhagaze ukajya kumva ngo rwagize gute rwasenyutse. Iyo umugore rero abuze amasengesho muri rwa rugo. Y'umugabo abuze ruyamasengesha mu rugo hari igihe babyara abana bakabagerageza ndetse akenshi na kenshi bagasubira inyuma bakajya mu matabi bakakora ibyangwa n'iki n'Uwiteka. Ariko iyo umuntu asenze nkuko ntitwageza ku masengesho Yesu yasenze. Ariko iyo dusenze tujya tubona imbaraga z'iki z'Imana Yesu adufashe cyane. Nkaba nshishikariza rero abantu gusenga kubera ko isi ubungubu ifite ikibazo cy'uko abantu badahinduka basenge. Kandi si ifite ikibazo kubwo kutareba kure kubera ko ijambo ry'Imana rivuga neza uburyo Satani yamanukiye mwese kandi akaza kuyobya icyo bita iki akaza kuyobya ibiri mwese cyangwa se n'abari mwese. Imana yacu dutabare cyane. Bishatse kuvuga rero ngo abantu bakwiriye kugira gute abantu bakwiriye gusenga bakava mu byo barimwo kubera ko nihatabaho gusenga iyi si
Satan abasha kuyigenza uko agize uko ashaka kandi aba genza uko ashaka ntabandi n'abantu bayituyemo Imana yacu dutabare cyane. Bene data rero muri kumva iki kiganiro ndagira ngo nongere mbabwire ngo hari ukuyobywa ariko tuyobejwe nande tubejwe na Satani. Ariko nidusenga Imana izongera yuzuze imbaraga zayo abantu bayo ndetse n'ababandi basubiye inyuma ndetse n'ababandi bari kugeragezwa na Satani. Haleluya, haleluya. N'ababandi bari kugeragezwa na Satani bazavayo bongere bahindurwe n'agakiza k'iki k'Imana. Imana yacu tugire neza. Abari mu isi rero cyangwa se abari mu itorero ni nge nawe ukwiriye gusenga cyane cyane tugasenga tubwira Imana igakura abantu cyangwa se igakura abantu ku kaga kababoshye, igakura abantu ku kaga kubera ko imbaraga z'abadayimoni zirahari. Imbaraga z'abadayimoni rero ni Satani. Ni wa wundi wagerageje nde, ni wagerageje umwami Yesu. Yesu atugire neza. Amina. Yesu radufashe atwambike imbaraga z'umwuka wera. Nakubwiye ngo hari ukugeragezwa cyangwa se nababwiye ngo hari ukugeragezwa nande na Satani, kandi umwami Yesu nawe yageragejwe nande na Satani, kandi hari ukugeragezwa na Satani mungo dufite iminsi tugahaguruka tugasengera abana bacu, tugahaguruka tugasengera icyo bita ingo zacu kugira ngo sikomeze siyoborwe n'iki n'umwuka wera w'Imana. Ikindi shaka kuvugaho nababwiye ngo turi kugeragezwa, ariko n'abakobwa n'abasore iminsi bari kugeragezwa cyane. Bari kugeragezwa n'ikire. Satani ari kwereka umusore ubutunzi akumva ashobora gutwara umukobwa ufite icyo bita iki ubutunzi. Ariko n'ukurikira ryarari ry'ubutunzi hazabaho guhirima n'ubundi kwa rwa rugo kubera ko hari icyo wagiye ukurikiranye, ariko ntiwabasha guhishurirwa ko Imana ari igitanga icyo bita iki ubutunzi. Yesu atugire neza. Amina. Basore rero bakobwa ntimuyobe. Icya mbere ni ugusenga iki? Ni ugusenga Imana. Kubera ko tumaze kubona ko Satani ari mu isi, kandi Satani yagerageje inde? Yagerageje umwami Yesu. Yesu atugire neza cyane. Abasore n'abakobwa nibahaguruke basenge Imana kugira ngo ibashe kubahishurira cyangwa se ibe yabasha kuguhishurira ugiye gutwara uwo ari we, urebe nimba ataramaze gutwarwa n'irari ry'ubutunzi bwo muri iyi si. Kubera ko hari aho twasanze Satani nawe yarabugeragereshe nde umwami Yesu. Yesu adutabare cyane. Amina. Abasore nabo nuko, nabo nibahaguruke basenge kugira ngo batageragezwa n'irari ryo muri iyi si cyangwa se irari ry'ubutunzi bya Satani. Umuntu asenge kubera ko Imana ibizi igikwiriye buri muntu wese. Yesu adufashe. Yesu atwambike imbaraga z'umwuka wera. Amina. Nabwo twongera gusoza, twavuze ibintu byinshi mbere yuko dusa nkaho tuza gutandukana. Namwe mwatuzaniye iyi mikoro ndagira ngo tubanze dusengere abantu batarihana
kugira ngo abashe guhishurirwa Yesu ari we cyangwa se imbaraga z'umwuka izariza. Katubanze rero dusengere abantu bihane kubera ko arabo Satani yamaze kubohera mu bintu bitandukanye, akababohera mu businzi bimwe narindi kubabwira nyine, akababohera mu busambanyi, akababohera mu biyobyabwenge bisa nk'aho bitandukanye. Kandi twasanze ugerageza arahari ntaho yageze gute yagiye. Turagira ngo rero tubanze dusenge Imana ku bw'abo bantu. Imana yacu tugire neza. Imana Data twese, Imana ikomeye, Imana umva kandi gasubiza bikimeze gutyo Kristo, Mana yacu, oh haleluya, nanjye hari aho narindi hari hakomeye cyane, nyaboneka nyagasani Imana yacu, aho narindi ntago hari hashimishije mwami, ariko wemeye kunkurayo, nyaboneka nyagasani ubasha kunyicaza ha handi mukunzi mwiza, hari imbaraga zawe, nyaboneka nyagasani rero ahangaha wanyicaje, hari imbaraga zawe, wahakura barya bene Data bari mu businzi, bari mu busambanyi, bari mu kugambana, nyaboneka nyagasani wabakura mu biyobyabwenge barimwo, nabo bakaba abantu, nyaboneka nyagasani bakagukorera mukunzi mwiza, bagahindukira kugukorera. Izina ry'Imana ririshimwe, nirishyirwe hejuru. Abo bantu turabakweretse cyane, impande n'impande barimwo, impande z'isi barahari, nyaboneka nyagasani mu Rwanda rwacu barahari. Abo bantu turabasengeye kugira ngo bakizwe, buzure imbaraga, buzure umwuka wera, nyaboneka nyagasani nibakizwe aho bari, aho baboheye nibakizwe, nyaboneka nyagasani nk'uko ijambo ryawe ryabitubwiye ko wageragejwe n'umwanzi Satani, nawe ugasenga ukuzura imbaraga Satani ntabasha kugushobora. Nyaboneka nyagasani waduhishuriye ko turamutse dusenze mukunzi mwiza, nyaboneka nyagasani, nyaboneka Uwiteka, twabona imbaraga zawe, kandi bya bindi biduhangara ari byo myuka mibi y'abadayimoni bigakurwaho. Ngaho rero nsengeye Kristo, abumvaga mukunzi mwiza iki kiganiro, mukunzi mwiza tubashije kugirana na bene Data, uzahindure abantu benshi, kandi Kristo wera uzahindure abasore ndetse n'abakobwa, uzahindure abagabo, uzahindure abamama mwami, abantu bose uzabahindure mukunzi mwiza. Kubw'ijambo ryawe twumviye ahangaha kuri uyu musozi w'amashyuza, ubuntu bwawe mukunzi mwiza nibugaragare kuri abo bantu bawe, nibugaragare kuri abo bantu bawe, nibugaragara kuri abo bantu bawe, ntabwo bazakorwa n'isoni mwami. Nuko mingingiye umwuka wera azabarebregere shayinizi derere revoyisire zide de pai raisisi sisto oto toto pai raisisi opa izizi ofu ya shetete dorovaya isisika mando ya shete teto peron tutrere bregre o chaine on tutakia on tutre bereshai hindura abantu bawe mana nyaboneka nyagasani ibiri kugurukana abantu bawe nyaboneka nyagasani mana yacu oh haleluya mana bikabajyana mu bibi ibyo byose bikurwayo cyane. Nanjye rero ndabasengeye cyane, nanjye ndabarebregreshaine zidrerevoyisiri zidede pai rayisisi sisto ototototo pai zengeye abantu bawe mana kugira ngo bave mu biyobyabwenge, zengeye abantu bawe mana bari mu businzi busa nk'aho butandukanye, zengeye abantu bawe mana bari kuyoborwa n'imyuka mibi y'abadayimoni mu minsi nk'ingiyi, zengeye abarozi mana bari kuyoborwa n'imyuka mibi y'abadayimoni imoni, nyaboneka nyagasani abo bantu bawe Kristo ndabasengeye cyane kugira ngo bagirirwe neza n'Imana isumba byose. Nuko Uwiteka rero tabara itoro ryawe nirishyirwe hejuru aho riri hose mwami, uzuza umwuka wawera abantu bawe mukunzi mwiza kugira ngo babashe kuguhindukirira, kandi abantu bawe Kristo nibaguhindukira mukunzi mwiza bazabona ubugingo buhoraho. Nuko rero dusenze mukunzi mwiza, dusengera u Rwanda rwacu ndetse n'abanyarwanda ndabaha
n'abanyarwanda bawe mana ukomeza ubahagarareho nubahagararaho mukunzi mwiza ntago bazabasha gukorwa n'isoni ngaho rero uwiteka nuko dusenze nuko dutatse nuko turangije twizigiye imbaraga zawe ko zibasha guhindura isi yose mukunzi mwiza abantu bawe bagakizwa bakava mu byaha mukunzi mwiza ngaho rero uwiteka komeza udutabare twambike imbaraga z'umwuka wera nanjye Kristo wera watambutsaga iki kiganiro ndetse na bene data mukunzi mwiza ba data bashya mu ijuru baje kudutunga iyi mikoro ubagire neza mukunzi mwiza bambike imbaraga z'umwuka wera nyaboneka nyagasani hari ibyo byungutse mukunzi mwiza nyaboneka nyagasani mana mana yacu nabukomeza uhindure imitima yabo mwami kandi ubahereza umugisha wawe ari wowe mwuka wawe wera Zina rya ryera rusho kubayobora mugihe nk'iki ngiki gikomeye cyane kandi bahereze mukunzi mwiza mana ndetse no kugera n'ahandi hatarahangaha mukunzi mwiza ngo bafashe bambike imbaraga z'umwuka wera cyama gusenga kwacu Kristo bakomeza kukagera imbere ubwiza bwawe ntabari twebwe ahubwo izina rya ryera ryurukiye kwesha icyubahiro nanone ibihe bidashira amen ndagushimiye Imana igumugisha cyane